Hey, how are you? Nizere ko mumeze neza cyane. Aya ni amakaroni atekanye n'amagi. Ngiye kubereka uburyo ano makaroni ategurwa. Hano nabanje gucanira amazi yamaze kubira, ngiye kongeramo umunyu. Hanyuma noneho nindangiza mpite nsukamo ya makaroni cyangwa se za pasta. Hano ngiye gutegura ibiryo by'abantu 4. Hanyuma kwa kundi naberetse umuntu yateka amakaroni ntaze gufatana, nibyo tugiye gukora ahangaha. Ndaza kuba hari link abantu batabonye iyo video muze kureba. Hanyuma noneho ibintu bindi ngiye gukoresha ni izi poivro 3 z'amabara atandukanye. Ntago zose ndi buzikate, ndagenda nkata igice kimwe, ndakoresha igipande kimwe kuri buri poivro. Uru ni urusenda. Hanyuma izi ni coriandre, ushobora kuzisimbuza celery ubaye utabona zino coriandre hafi. Nyuma rero ngiye gukata zino poivro, ndakoresha 1/2 kuri buri poivro. Hanyuma ibi nabyo ni ibitunguru, ndakoresha igitunguru kimwe kiringaniye na karoti imwe nini. Izi ni za poivro nazikase na rwa rusenda. Hanyuma izi ni tungurusumu na za coriandre. Noneho tugiye gutangira guteka. Amavuta ku ipanu, shyira amavuta makeya, amavuta yo gukaranga ibiryo. Hanyuma noneho mpite nshyiramo za tungurusumu, banjemo za tungurusumu. Iyo banjemo udutungurusumu uba wumva ibiryo bifite umuhumuro mwiza, ariko ukirinda ko tungurusumu ziza gushirira. Hanyuma noneho za mboga zose ndazishyiramo rimwe. Ngiye gushyiramo karoti. Hanyuma noneho nimara gushyiramo karoti ndazigaraguramo akanya gatoya mu mavuta. Noneho mpite nkurikizaho na bya bitunguru nabyo mbigaraguremo akanya gatoya. Hanyuma nindangiza mpite nkurikizaho na za poivro, noneho nabyo mbivange. Ahangaha rero byose nimara kubivanga gutya, ndahita nshyiramo n'umunyu, noneho mbipfundikire ku muriro uringaniye. Njye ndabigaragura nk'inshuro 2, biraza kuba bihiye. Kubipfundikira ngashyira ku muriro uringaniye utari butume bishirira. Hanyuma nze kujya ngenda mbigaragura. Hano rero mfite amagi 2, ngiye gukoresha amagi makeya kubera ngiye gutegurira abantu 4. Ngiye gukoresha amagi 2, ariko ushobora nko kongera ukaba wakoresha amagi 4 kuko ko ari abantu 4, buri muntu wenda ukamugenera igi rimwe. Ariko hano ngiye gukoresha amagi 2, ntago nshaka ko hari buze kugaragaramo amagi menshi. Ngiye kuyavanga aya magi, ngiye kuyavanga. Hanyuma nindangiza noneho mpite mbereka ibindi ngiye gukurikizaho mu gukomeza guteka za spaghetti, amakaroni cyangwa se pasta. Za mboga zacu zahiye, cyo ngiye gukurikizaho. Ino panu irasa naho mo imbere isa naho ari nini, ntabwo ifunganye. Ntabwo ari ngombwa ngo zino mboga nze kuzarura. Ngiye uko nguko mbikoze, ngiye kuzegeranya nzishyire ku ruhande. Noneho ya magi murabona ahangaha ko ya mavuta twari twakoresheje ariretse. Ngiye guhita nsukamo ya magi ku ruhande uko nguko. Iyo wakoresheje nk'isafuriya ziba zifunganye, zino mboga urabanza ukazarura ugateka amagi nyuma. Hari naho njya mbona amagi bahita bayasukamo gutya bakavanga, ariko ntabwo biba biryoshye. Ukora gutya nibyo byiza. Noneho ano magi ukayavanga gutya kugeza igihe ahiriye. Ahangaha iyo uri kuyavanga gutya ashya vuba, kandi ahangaha wirinda guteka ku muriro mwinshi. Urabona ko amagi afatamo hasi, ugomba gushyira ku muriro muke. N'ubundi panu ibishyushye, si ngombwa ngo ushyire ku muriro mwinshi. Ukagenda uyavanga gutya
kugeza igihe ubona ko yahiye, kwa kundi ubona yarekuranye atagifatana. Za spaghetti zacu zahiye, ngiye kuzimeninamo aya mazi. Uba ugomba kuziteka ku buryo zitari buze gufatana cyangwa se ngo zize gushya cyane. Hari ukuntu spaghetti zishya cyane wazikora ukabona zirimo zirafonyoka. Hanyuma y'amagi yacu yahiye, icyo ngiye gukurikizaho ngiye gufata za spaghetti namaze kumeninamo y'amazi, noneho mpite nsukamo aha ngaha mbivanga aha ngaha, n'ubundi ibiryo byose ni nkaho biba byahiye. Rero uburyo nagiye nshyiramo umunyu mu makaroni, mwabonye ko nashyizemo umunyu aha ngaha, no mu mboga nshyiramo umunyu, ariko mu magi nta munyu nashyizemo. Ugomba gushyiramo akunyu gake kugira ngo utaza gushyiramo mwinshi, noneho bikaza kujyamo umunyu mwinshi cyane. Ugomba amakaroni kuyatogosanya akunyu gake, no guteka imboga ukazitekana akunyu gakeya. Wenda nyuma nk'aha ngaha wakumva umunyu utakoze, ukaba wakongeramo akandi gakeya aha ngaha, ukabicanira akanya gakeya nanone. Noneho za koriyandre ndazishyiramo nyuma. Izi ngizi si ngombwa kuzishyiramo mbere, n'ubundi iyo ziri ahantu hashyushye, ziri mu biryo bishyushye, nazo zihita zishya. Ntabwo ari ngombwa kuzibanza mu biryo, kuzishyiramo nyuma nibyo sawa, zihita zishya. Hanyuma rero aha ngaha hari ikirungo nkunda. Ikirungo nkunda kiba kigizwe na paprika, kiba kirimo na za poivro z'umutuku, haba harimo na za nsenda z'umutuku, haba harimo n'inyanya. Ni uruvange, ni isosi. Aha ngaha rero ngiye gushyiramo akayiko kamwe. Ubaye utabasha kubona kino kirungo, ushobora gukoresha ketchup. Ketchup nayo ntacyo kuyishyiramo nyuma aha ngaha. Iki kirungo ni cyiza kandi gikunda kuboneka mu supermarket menshi. Kino kirungo kiba kigizwe n'insenda, paprika na za poivro z'umutuku hamwe n'inyanya. Noneho nkashyiramo akayiko kamwe, hanyuma nkavanga. Urabona ko bihise bihinduka, urabona ko bihise bigira ibara ryiza cyane, biteye apeti cyane. Aha ngaha rero ifunguro ryacu riba ryabonetse, nta bindi biba bisigaye. Ndabipfundikira akanya gato, hanyuma mbitegure. Aha ngaha biba byarangije gushya neza. Niba ukunda gutegura amafunguro, ukaba wakunze ino video, ukaba wakunze uburyo zino spaghetti naziteguye, ukande subscribe niba utarayikora, usangize ino video inshuti zawe cyangwa se abandi bantu uzi bakunda gutegura amafunguro, kandi wibuke no gutanga commentaire niba hari ikibazo wagize cyangwa se hari inyunganizi waba ufite. Tuzasubire ubutaha. Bye bye.